Nubwo muri aka kanya umubiri we ufite intege nkeya, ufite ibyiringiro ko umubiri we uzazurwa ari umunyembaraga. Ufite ibyiringiro kandi ko igihe nigishyika tuzongera kumubona mu bwami bwo mu ijuru, uko wabivuze kandi uri Imana itabeshya. Nongeye rero gusabira imiryango kugira ngo ikomeze. Nongeye gusabira abari umufasha kugendera ndetse n'abana kugira ngo nabo bakomeze bahumurize gukora Imana igira neza. Gahunda y'uyu muhango wera wo guherekeza umuvandimwe wacu bwa nyuma turagusengeye kugira ngo uze wigaragaze kuri buri wese kandi uhumurize buri wese. Gushime rero kuko ubikoze kandi kubigende neza cyane mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Kuzemuba ukadusangira ibikorwa mirongo ine na gatanu, hanyuma aza kukomeza na korali ihimbaza Imana. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sei imani, figli di imani abbiamo iniziato per tutti. Il bisciccio di imani abbiamo nato per come le tue visioni di Zavre e Cesa, che è nato per tutti i visioni tutti. Vediamo un imene più alto per sei imani. Mana proximie, imamo il comando uscima, nuko mumigenzereze yawe n'imikorere yawe nta muntu wakubaza ibyo wakoze uko ibikora byose ari byiza washimye ko uyu muvandimwe atuvamo ni nacyo cyatumye iteraniro ribaho iteraniro ribeyeho kugira ngo twongere twibuke imirimo ye twibuke imibanire yacu nawe ariko bimukunze nk'uko ijambo ryawe ritubwiye abahiriwe abarimu bidukunguze ko natwe dukwiye gukora imirimo myiza imirimo izatuma nidusoza urugendo mu isi iduherekeza kandi ari igitaramo kizabera mu ijuru iki gitaramo Etienne azaba akirimo kugira ngo natwe dutunganye ibyacu kugira ngo tuzabe muri icyo gitaramo cyicira buri wese hagati muri twebwe kandi dukomeza kuzirikana iminsi yacu umunsi ku wundi bitume dutunga imitima y'ubwenge ubwo bwenge butume tubasha kubucanukira uko bwije ndetse n'uko bukene komeza umuryango komeza gufasha komeze abana komeze umuryango mugari twingirize kugira ngo kuko ari wowe nyir'ihumure abe arakomeza guhumuriza no gukomeza abantu bawe nk'uko ijambo ryawe ritubwira ko dukwiye guhumurizanya tubwirana ngo Yesu azaza kandi azaza azahindura ibintu byose abihindure bishya twakoze kumvise nsezerano mu izina rya Yesu amen imana turamugisha ndagira ngo mbere ko uyikora niba twakire umushumba kuko basekaruka agurukana muri kiganza nawe abahamutse
Oh!
Thank you.
Yeah.